shima kw'imiruho yanjye yose yanyegereje umusaraba, muri byose amahoro angabiye, anyungura ibyiringiro, umurava kumbabarira, isezerano dufitanye rizumvika hera ku birenge bye, nzaririmbisha impundu nyinshi agakiza ke kankuye habi, uko ndushaho kumwegera amaso yanjye arahumuka, nkazirikira ku birenge byiwe, umva amagambo ankomeza, mutima wanjye uramukunda. Ndabasuhuje bene data bavandimwe, amahoro amahoro kuri mwese. Ntabwo ndi nararibonye mu byo kuririmba, cyangwa se sindi umuhanga mu by'indirimbo, ariko nkunda abaririmbyi, dore ko burya impano iba mu baririmbyi niyo nanjye mfite, mpamya ntashidikanya ko zitabura kuzuzanya. Nyiri iyi ndirimbo rero mbashije kuririmba, nubwo ntayiririmbye neza, ndagerageje. Niyo umukozi w'Imana, mutumishi wa Mungu, mbonye icyambu Israheli. Uyu mukozi w'Imana mbonye icyambu Israheli, aho ari hose Imana imuha umugisha, musabiye imbaraga n'amavuta, kandi Imana ikomeze imwongerere izindi mbaraga zayo, imubashishe gukomeza gukora iby'ubutwari. Uyu muririmbyi ari mu baririmbyi nkunda cyane, kubw'impano z'Imana yamuhaye akemera kuzikoresha ntaziryamishe. Imana imugirire neza aho ari, kuko nanjye ndi umwe mu bantu yereye imbuto nziza, ndi umwe mu bantu yagiye akomeza mu rugendo twatangiye rugana mu bwami bw'Imana. Iyi ndirimbo ye ndayikunda cyane, ibihangano bye, indirimbo ze zambereye isoko, hamwe n'iz'abandi bahanzi baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza cyane cyane. Ubwo rero umuntu avuga ikintu runaka akagitindaho kuko kiba cyaramukoze ku mutima. Israheli yankoze ku mutima cyane. Imana imugirire neza, ikomeze imwongerere amavuta mu mpano ze, ubuhagarikiye n'ubugingo. Imana ikomeze ibumubere hafi, kandi muhere umugisha mu mbaraga z'amaboko ye no mu byo akora. Ndawumusabiye. Umwanya nk'uyu rero bavandimwe, bene data, dusangiye urugendo rugana mu bwami bw'Imana, ndagira ngo tuganireho gato ku byerekeranye n'abakozi b'Imana bahawe impano y'uburirimbyi. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo
impuguro z'abaririmbyi. Abaririmbyi, umuntu wese ufite impano y'uburirimbyi, ariko by'umwihariko abahawe indirimbo, abahawe impano yo gukora uyu murimo wo kuramya no guhimbaza indirimbo z'Imana, nimwe ngira ngo twegerane maze munyemerere duhugurane. Bene data, burya mu mpano dufite Imana yaduhaye, birakwiye ko dukwiye kujya duhora tuba maso, tukaba maso cyane, tukamenya uburyo dukwiye kwitwara mu mpano dufite. Kubera ko njyewe naritegereje ndagenzura nsanga mu mpano mfite cyangwa mu mpano ufite wahawe n'Imana, harimo impano utayibereye maso, utabaye maso, iyo mpano yakugusha mu murimo. Iyo mpano Satani si yakugusha ukundi, ahubwo hari impano umuntu aba afite, iyo mpano Satani akaba yayikurasiraho ukagwa kubwa ya mpano, ukagwa bikarangira pe ukonje. Turushaho kuba maso mu mpano dufite, twahawe kugira ngo dukore umurimo w'uburirimbyi mu buryo bwo kubera abandi bantu urumuri rwiza. Bakozi b'Imana, Yesu atwishimire. Turi ku ijambo duhugurane mu murimo w'Imana, mu mpano z'Imana. Ubwo rero nkaba ngira ngo tuganireho gato ku byerekeranye no kugira ngo duhugurane. Uzabona hari igihe njya mu iteraniro ry'abantu benshi bavuga Imana, bateranijwe no kumva ijambo ry'Imana, wageramo ukabona abaririmbyi, hari abaririmbyi bari imbere ho bararirimba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Mu by'ukuri wareba, reka njye ku ruhande rw'abasore cyangwa rw'abagabo, ku ruhande rw'imyambaro yabo, ndavuga kuri karuvati, ukabona uburyo yambayemo karuvate yayizinze, iragenda irareshya n'urutoki cyangwa se n'ikaramu. Ukabona iyo karuvate uburyo yambayemo, ese yo mu myambaro twambara nta mbuto buriya zisoromwahora? Wamwitegereza neza ukabona mu myambarire ye nawe yambaye umwambaro umufashe cyane ukuntu, yambariye munsi y'ikibuno ipantaro irashaka kumugwa, yaba arimo aririmba ukabona ipantaro irashaka kugwa, ipantaro irashaka kugwa. Wakitegereza ku mutwe we inyogosho yiyogoshe, ukabona ntikwiriye umuntu w'umukozi w'Imana, umuntu ugabura iby'Imana, umuntu uvuga ubutumwa bwiza mu ndirimbo, kuko burya umuririmbyi ni umuhanuzi. Ukabona inyogosho ku mutwe uruhande rumwe, umusaya umwe, ukabona umusatsi yawumazeho,
ahandi hari igisunzu, wamwitegereza ukavuga ati se kongera watekereza igisiga cyitwa samusuri cyangwa se umusuri. Wareba icyo gisiga cyitwa samusuri kigira akantu k'isunzu ku mutwe kameze nk'ihembe. Wareba uwo muririmbyi uhagaze imbere hariya ariko kuririmba, wareba ku mutwe ukuntu yiyogoshesheje, ukabona neza neza ntaho bitandukaniye n'iriya sunzu rya samusuri. Bene data, munyumve neza kandi munyakire neza, ntabwo ntukanye, nta nubwo kandi ndi kubacyaha ukundi, ahubwo munyemerere mu ntege yombi, ku buryo iriya nyogosho ye utayitandukanya neza n'iriya sunzu rya samusuri. Kandi ahagaze imbere y'abantu arimo aragabura ibyo kurya by'umwami, arimo arahanura, arimo arabwiriza. Ntabwo ari byo, nta nubwo binakwiye. Bene data, twambare neza nk'abakozi b'Imana bagabura ibyo kurya by'ijambo ry'Imana, abakozi Imana irebe ikishimira, barimwo imbaraga n'amavuta. Ku ruhande rw'umukobwa nawe w'umuririmbyi, wamubona imbere hariya arimo aririmba, ukabona ikanzu yadodesheje, bene data iteye ubwoba. Ikanzu baragiye bamupima imetero, iragenda iramwegera, ikanzu iramufashe, habayeho kuvuga ngo yuname. Hari indirimbo aririmba bikaba ngombwa ko icyo giteragezo gitanga wenda itegeko ryo kunama, ukabona atabasha kunama, ukabona ko yunamye ya kanzu yahita itanga pasuwa atashakaga. Kandi iyo kanzu ugasanga iragera hejuru y'amavi cyane. Ibyo nabyo ntabwo bikwiye. Umwambaro nk'uwo, mwene data, ntabwo ntekereza kutakongerera imbaraga n'amavuta, ahubwo nugukururira imyuka mibi gusa. Wibuke ko uhagaze imbere y'abantu, urimo ugabura ibyo kurya by'umwami, urimo urahanura, uwo uri kubwiriza mu buryo bw'indirimbo azafashwa ate kandi abona aho avuye hanze abambaye uko nguko ariho abasize aje n'abahunga, yagera no mu nzu akabona niho abasanze kandi ngo bakora umurimo? Ntabwo ari byo, ntabwo bikwiye. Ku ruhande rw'abamama ukabona umubyeyi ateze igitambaro, ni byiza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo duhanure duteze igitambaro ku ruhande rw'abamama. Ariko ukabona uburyo yatezemo igitambaro kirimo amasunzu ukuntu, yagiteze ku mutwe, niba ari ugusuka, niba navuga kukisuka, niba navuga kukizirika. Abo abamama nimbivuga barahita babyumva vuba, kuko bo uwo murimo ni uwabo, bari bumfashe banyakire. Ukabona uruhande rumwe ku musaya umwe biranagana, hari ukuntu bagite ukabona cyanaganye kimeze nkaho cyazanye ihembe hejuru, yagiteze cyongera kirazamuka, ubundi musaya, mbese ukabona igitambaro ku mutwe kirazagaraye ukuntu kimeze nkaho gifite amahembe. Wamubona imbere muri korali arimo aririmba, ukibaza se cya gitambaro yateze kuriya biriya bintu by'uburiya kuko buriya n'igitambaro kigira ubutumwa gitanga, nacyo ubwacyo burya kirahanura. Guhagarara imbere y'abantu ugiye kuririmba
ugiye guhanura bigusaba kubanza guhagarara mu ndorerwamo ukireba. Ujye ubanza ufate indorerwamo ndende wihagarare imbere wirebe, ese ubuhanuzi uyu munsi ngiye gutambutsa, uyu munsi ngiye kuhanura, mu magambo mvuga imbuto zirabonekamo? Yego. Mu myambarire yanjye uko mpagaze, iyi myambaro iravuga ubutumwa bwiza? Uwo ngira ngo ahinduke umutima wube mwiza koko urahinduka? Ndaba urumuri ku mpande zombi? Bene data baririmbyi, dusangiye urugendo rugana ku marembo afunganye. Twebwe twahamagariwe guhindura abafite imitima Satani yamaze kugira ingwate. Ndabibutsa, ndabakangurira ko dukwiye kwambara neza nk'abakozi b'Imana, kandi tukera imbuto mu magambo, mu buhanuzi duhanura, na ndetse no mu myambarire yacu. Twambare nk'abakozi b'Imana kandi twikwize, nibwo hazahinduka benshi, kandi Imana izabiguhembera kubwo abarunaka bahindutse ku bwawe. Imbaraga n'amavuta biboneka mu buhanuzi bw'umurimo w'uburirimbyi byongera umusaruro mu buryo bw'impano kuri nyiri gutambutsa iyo mesaje. Akumva ngo runaka aravuze, ugiye kubwiriza, ugiye guhanurira umuhagaze imbere, akaba yavuga ngo aho kugira ngo nzaririmbe nka runaka nashobora nkabireka. Ati reba ukuntu baririmbana ubwibone, reba ukuntu yirya, reba ukuntu nyambarire ye iki. Ati se ataniye he n'abari bari hanze? Ngo aririmbana ubwibone? Ntabwo ari byo bavandimwe. Twahuguranaga, kandi kubana kwabo kwiza barahugurana, be kugwa mu cyaha, umwuka abumwe. Mwibutsa ko umwuka wari uri muri Eliya ni nawo wari uri muri Elisa. Hari umuririmbyi nkunda cyane mu gitabo cy'indirimbo izi zihimbaza Imana no gushimisha, zivuga ngo kuko iyi imvura iguye ihembura imyaka, ni kw'Imana ibigenza yeza bakundana, kubana kwabo kwiza barawugurana, ngo be kugwa mu cyaha babona amahoro, ngo be kugwa mu cyaha babona amahoro. Umuririmbyi ndamukunda, nubwo nabona muririmbye nk'uko amategeko abitegeka yo mu gitabo cy'indirimbo, niko nabivuga. Mwibuke ko mbere natangiye mbabwira ko ntari umuhanga mu by'indirimbo, ariko ndagerageza. Uwo muririmbyi ndamukunda cyane, Imana imuhe umugisha. Hanyuma munyemerere nsozereza aha. Imana ibarinde, kandi umwuka wera akomeza abane namwe ibihe byose. Amen. Bene data, bavandimwe, inshuti zacu, ndabasuhuje. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Umwanya nk'uyu rero ndagira ngo mbaganirize kwiyerekwa nagize, Imana yanyeretse. Nagiriwe ubuntu, Imana inkora ku maso, maze ndahishurirwa. Ntatinze, ntagiye kure,
munyemerere mbasabe mu ntege yombi maze tugendane. Nagiriwe ubuntu mbona Imana inkoze ku maso igihe nari ndyamye kimwe nsinziriye, maze ngira ibyo mpishurirwa. Nabonye abantu bari ahantu gutya nko mu kibaya bari kurwana. Abantu barwanishaga izi ntwaro dusanzwe tuzi za kinyarwanda, za gakondo, ariko izo bakoreshaga zari umuheto n'imyambi. Nta nkoni yari irimo, nta muhoro wari urimo, nta cumu ryari ririmo. Oya, bakoreshaga imwe mu ntwaro mu za gakondo, ariyo umuheto n'imyambi. Aba bantu bari bafite abandi barwanaga nabo. Ababarwanyaga bari bambaye imyambaro yirabura, ndetse ubona basa nabi cyane, kandi bambaye iyo myambaro nabonaga imeze nk'ibigunira. Nimvuga ibigunira, abantu ba kera bo barabyumva. Hari abantu biyorosheho nk'ibiringiti, bazi uburingiti. Hari abantu babisobanukiwe neza, nimbivuga barabyumva neza cyane kuruta abana bari kuvuka ubu b'ejo mu gitondo. Abandi barwanywaga bari biyambariye imyambaro isanzwe. Abari hakurya babarwanyaga mu icyo kibaya barasanaga imyambi. Nabonaga babarasa imyambi ariko ntibabahamye. Noneho abari hakuno, abangaba bari kurwanywa, bararwanye bagenda basatira barwanya umwanzi kugeza igihe umwanzi nabonye asa nkaho atangiye gusa nk'usubira inyuma. Mu kwitegereza neza mbona umwanzi abaye nk'ubarushije imbaraga, arabegera. Abegereye ba bantu barwanywaga, bamwe muri bo mbona bagize ubwoba. Umwe muri bo afora umuheto, afora injishi, aratamika, arafora, agiye kurasa, injishi y'umuheto iracika. Injishi y'umuheto iracika, cyangwa se uruge. Ubundi injishi y'umuheto ni uruge. Mvuze ko ari uruge mu buryo bw'ikinyarwanda ntabwo naba nibeshye. Ubajije n'abandi b'abasaza babikubwira. Uruge ruracika. Iyo njishi icitse, byabaye ngombwa ko yiyeranja uyu murashi w'umuheto, ahita apfundikanya injishi vuba, afite murare nyinshi, arongera ashyiramo umwambi we, arafora, ararasa. Nitegereje wa mwambi uburyo urashemo, aho urasaho umwanzi we ari. Umwambi waragiye ugwa mu metero 50, kandi umwanzi ari mu metero 100. Ku rundi ruhande ngiye kubona mbona undi muntu asubiye inyuma gato muri babandi barwanywaga, asubira inyuma avuga ati ngo yewe ngo ya ngo nejo ni umunsi ngo nzaba ndwana. Aragenda yikinga ku gahuru, aravuga ngo nabarunaka reka bakomeze barwane da. Yisubirira inyuma yikinga ku gahuru, aho bagenzi be batamubona, naho umwanzi atamubona. Birumvikana uyu muntu yaragize ubwoba, asubira inyuma yikinga ku gahuru, avuga ngo nejo ni umunsi
azaba arwana. Bivuze ngo urwo rugamba yari aruvuyemo kuko yari acitse intege, ubwoba bwamurenze abonye ukuntu umwanzi ari kubarwanya. Mu gihe yikinze ku gihuru, nagiye kubona mbona umwambi w'umwanzi uje wihuturamo kurasa, ariko mu kumurasa kwawo Imana yagize ntabwo wa mwambi wamukubise mu nda nk'uko nabibonaga, waciye ku ruhande uhushura ishati yari yambaye uca mu mbavu, ntiwamukomeretsa, urahinguranya uca ishati ye, umwambaro yari yambaye urakomeza urahita ugonga igiti. Aho yari ari ku icyo gihuru yahise yiruhutsa ngo ayiwe, ngo nari mfuye we, ngo yewe, ngo uru rugamba ngo ntabwo nzongera kururwana, ngo ubundi narujemo ndeba he, ngo nabitekerejeho. Aguma yihisha mwako gahuru, noneho arabunda neza kuko yarabonye urwo rugamba ukuntu rwari rumukomereye. Ba bandi bakirwanya umwanzi harimwo abari bafite murare, bafite kwihangana, bafite kwizera, bafite ijambo muri bo, barakomeje bararwana. Umwe muri bo abonye bagenzi be batangiye kunanirwa basubira inyuma, yahise atabaza mu ijuru. Nagiye kumva numva atabaje mu ijuru, avuga ati ngo Data wa twese uri mu ijuru, ngo twongerere imbaraga kuko aho tugeze turananiwe. Nubuye amaso ndebye mu kirere, mbona abamarayika batatu baraje, baza bambaye imyambaro yera, baza bambaye bafite imyambi n'imiheto ikomeye cyane, bamanutse mu kirere barasa. Imyambi yabo aho yagwaga hahitaga haturika. Barashe baba ndi bari bambaye ya myambaro y'ibigunira yirabura, bahita bagira ubwoba basubira inyuma, icyo gitero gisubira inyuma, yewe barakirashe, bamwe muri bo baranapfa. Abamarayika mbona batabaye ba bantu, bafatana ba bandi umwanzi yarasheho bagakomereka, na bamwe bari bari inyuma y'igihuru, nabo bapfundikanyije injishi, bose barabegeranya maze barabihanganisha, barabakomeza. Mwene data, muvandimwe, inshuti yanjye, iyerekwa ntaho ryarangiriye, ariko mu kurangira kwaryo nasabye ubusobanuro bwaryo, kuko ibyo nari mbonye ntabwo nabashije kugisobanurira. Nyiri kunyereka iri yerekwa niwe Wanjye wamfashije, maze ambwira icyo iryo yerekwa rivuze, na ndetse mbwirwa ko ngomba kuryandika no mu iki gitabo. Ibi ni bizaba mu minsi y'imperuka, cyangwa se mu gihe kizaza kiri imbere, mu minsi izaba iruhije umugenzi. Nuko naje gusobanuza, nanjye bansobanurira, umwuka w'Imana asobanura ambwira ko uru rugamba ngo mbonye rw'aba bantu barwanaga n'abandi, mbwirwa ko ngo aba bantu barwanywaga, ngo uyu ni wa muntu, aba ni ba bantu binjira muri gahunda yo gusenga biyiriza ubusa, basengera umurimo w'Imana cyangwa se kubw'ibyifuzo runaka. Nimvuga ibi, mwene data, ukurure wishyira, wirebeho, nturebe kuri runaka. Ni wowe uzi igihe uhagazemo, ni wowe uzi ukuntu usenga, imisengere yawe urayizi.
Umwuka w'Imana ambwira ko iyo umuntu yinjiye muri gahunda yo gusenga yiyiriza ubusa, burya ngo ntabwo aba agiye gukina, ntabwo biba ari ibintu by'umuteto yinjiyemo. Ntugatete mu masengesho, ntugakine mu masengesho, uba winjiye mu mwanya wundi ukomeye cyane. Nuko umwuka w'Imana ambwira ko, akomeza kunsobanura ambwira ko uyu muntu winjiye muri gahunda yo gusenga yiriza ubusa ngo aba yinjiye mu rugamba, agereranywa n'umuntu uri kurwana arwanisha umuheto. Ngo noneho iyo yinjiye muri gahunda yo gusenga yiriza ubusa, ahuramo n'ibigeragezo. Satani amutegera kunda, iyo amutegeye kunda akarya akanywa agakomeza agasenga. Ngo agereranywa n'uyu muntu wari uri ku rugamba warwanaga n'umwanzi, yageze hagati injishi igacika agapfundikanya injishi maze agakomeza akarasa. Ngo arasenga yiyiriza, niba ari iminsi 4, ku munsi wa 2 ararya akanywa, yarangiza kandi agakomeza agasenga. Yapfundikanyije injishi yacitse, gucika kw'iriya njishi ngo kugereranywa na ya masengesho yaciyemo 2. Sinzi aho niba uri kubyumva neza. Gupfundikanya gucika kw'injishi kuriya muntu warwanaga, akapfundikanya akongera akarasa, ngo kugereranywa n'uyu muntu wasengaga amasengesho y'iminsi 4, ku munsi wa 2 akarya akanywa kandi agakomeza agasenga. Umwuka w'Imana arambwira ngo ese umuheto muzima udapfundikanyije injishi urasa kimwe, ugeza kure, nkaho umuheto upfundikanyije injishi warasa, umuheto upfundikanyije injishi aho warasa, naho umuheto udapfundikanyije injishi aho warasa, byageza hamwe? Igisubizo ni cyawe, ariko ku bwanjye ndumva bitageza hamwe. Ngo nuko rero umuntu wasenze amasengesho y'iminsi 4 akayasoza atari yatanyoye, na wa wundi wasenze amasengesho y'iminsi 4 akarya akanywa agakomeza agasenga, mu masengesho ntabwo agera hamwe. Byanze bikunze ngo habonekamo igikuta gitangira kirwanya gusenga kwawe. Ndongera ndamusobanuza umwuka w'Imana, tese uriya muntu nabonye wasubiye inyuma ari kurwana akikinga ku gihuru avuga ngo nejo n'umunsi azaba arwana, bimeze bite? Umwuka w'Imana asobanura ambwira ngo uyu murwanyi warashwe agasubira inyuma ahunga, ngo ni wa muntu ufata gahunda y'amasengesho y'iminsi 2, yayinjiramo yageramo, inzara yaba nk'imukozeho gato, yahuramo n'ibigeragezo byo bimugerageza ukuntu, ibyo atabonaga akaba arabibonye. Ubwo icyo gihe niba atabonaga akanyama cyangwa se atabonaga agafiriti, hari abantu bakunda ifiriti, idamanje y'ifiriti n'inyama, hari abantu babyemera cyane. Icyo gihe Satani amutegera kunda. Iyo amutegeye kunda akamutega inyama atajyaga abona, akamutega ubushera atajyaga abona, akamutega umutobe atajyaga abona, uwo munsi niba atasurwaga, icyo gihe arasurwa kandi umusuye amuzanira ibintu ashyira mu nda ashyira mu nda. Ubwo icyo gihe rero iyo abimuzaniye arabireba, kandi ubwo afite gahunda yo gusenga yinjiyemo, arangije abura uko abigenza, ati reka njye inkwe, nejo ni umunsi, amasengesho nyimuriye ejo bundi kuwa 3, kuwa 4 cyangwa se ku isabato, cyangwa ku cyumweru nzaba nsenga, iminsi irahari. Ngo uyu muntu uhindura amasengesho akimura iminsi, agereranywa na wa muntu wari uri ku rugamba rwana, yabonye urugamba rukomeye ngo akagira ubwoba agasubira inyuma, akikinga ku gahuru ngo nejo n'umunsi nzaba ndwana, ngo abandi niba barwana. Aho ubyumve neza kandi unkurikire, ubwo urahita umenya icyiciro uherereyemo. Ndongera mbaza umwuka w'Imana kubyiriyerekwa. Hanyuma bariya bantu
bari hakurya, bari bambaye ibigunira, bambaye ibyenda byirabura barasaga abangaba. Mu bigaragara bariya bari umwanzi, niko nabibonye. Bariya bo ni bantu ki ko nabonaga batagaragara neza? Kandi nabonye hari ubutabazi bwaturutse mu ijuru bugahita burasa bariya abantu. Nk'uko Imana arambwira ngo bariya abantu babonye rero bari mu ishusho y'ubumuntu, ngo bariya ni abakozi ba Satani akoresha, ni abadayimoni babarwanyaga, bambaye ibintu by'imikara ubona babi. Ni abadayimoni babarwanyaga, babananiza iyo batangiye muri gahunda yo gusenga biyiriza ubusa. Bananiza abakirisitu iyo batangiye basenga biyiriza ubusa. Umuntu wihaye gahunda yo gusenga yiyiriza ubusa, Satani aramugerageza cyane aciye mu bakozi be bari ku isi. Nta muntu Satani atakoreramo, kuko Satani afite imbaraga. Utazagira ngo Satani aroroheje, niba ari kubyibwira uribeshya. Afite ingufu, gusa imbaraga ze ntabwo ziruta izo twizeye z'umwami wacu Yesu Kristo. Ntabwo Satani ari uwo gukinishwa rero. Usinziriye gato akumena agahanga, arakurasa. Nkomeza gusobanuza iyerekwa, mbaza marayika ati, mbaza mwuka wera ati, hanyuma bariya abantu nabonye baturuka hejuru bambaye ishusho y'ubumana, bambaye imyambaro yera, bakaza bagaha ubufasha abangaba, bakabaha imbaraga, bakabarwanirira. Ngo bariya ni abamarayika b'Imana baje baratabara. Arambwira ngo abangaba bagereranywa na wa muntu Kristo winjiye mu minsi aba yasenze, yagera hatangiye gusa nk'unanirwa, akiyangana kubwo kwizera kwa kuri muri we, akavuga ati Mana, agatabaza iyo mu ijuru ati, nyongerera imbaraga mbashe gukomera amasengesho, intego nihaye mbashe kuyigeraho. Satani arimo arandasa, ngo maze umwuka w'Imana, Imana ikumva isengesho rye muri ya minsi yasenze mu ijuru, bagatangira kumuririmbira. Abamarayika mu ijuru bakaba ibitaramo, bikaba ngombwa ko mu ijuru bamuririmbira, agatangira kumva indirimbo z'amazamuka, agatangira kumva indirimbo z'abaririmbyi bagiye batandukanye, akumva abamarayika bamuririmbira, akagira amayerekwa yo mu rurembo rwera, agasubizwamo imbaraga, ntiyongere kumva uburibwe bw'umubiri bw'inzara, ahubwo akibera mu munezero wo mu rurembo rwera, abona ijuru yaritashye. Ngo niko gutabara kw'abamarayika kwabongereye imbaraga, babasha kurwana kandi baratsinda. Mwene data, amasengesho yawe muri no minsi ameze ate? Ujye urwana kigabo, ujye usenga neza. Niba wihaye gahunda, yitegure neza wabitekerejeho, ureke kwihutira kwinjira muri gahunda yo gusenga wiyiriza ubusa, utabiteguye, utabitekerejeho. Gusenga wiyiriza ubusa ni ikintu gikomeye, ntabwo ari ikintu cyo gukiniramo, kuko Satani uyu muntu usenga yiyiriza ubusa aramurwanya cyane kandi ntabwo amukunze. Kandi nusenga wiyiriza ubusa, ntukikanyaze ukuntu mu maso ngo ugende wijime mu maso nk'uko abapagani nabo babigenza, ngo bigaragare ko basenze. Ahubwo ujye wisiga amavuta mu maso, ubundi mu maso horohe. Kandi si ngombwa ko runaka na runaka amenya ko winjiye mu iyo gahunda, wafashe uwo mwanya wo gusenga wiyiriza ubusa. Kadusome ijambo ry'Imana twumva icyo ritubwira mu Abefeso ibice 6. Mwene data muvandimwe, nshuti y'umusaraba, Abefeso ibice 6 ku murongo wa 10. Ibice 6 dusomye umurongo wa 10. Wenda dusoma uwo murongo gusa twumve uko havuga. Hejuru yaho gato hari ijambo rivuga ngo uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana. Umurongo wa 10, ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi.
ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Bene data bavandimwe nshuti zanjye, mwakire neza ijambo ry'Imana. Amahoro y'Imana abane namwe, kandi kugirirwa neza n'Imana guhorane namwe. Uwiteka abahere umugisha mu mbaraga z'amaboko yanyu mu byo mukora aho muri hose, kandi ibarindire n'abana banyu ndetse n'ingo zanyu ikomeze zirinde. Mugire ibihe byiza, Uwiteka akomeza abishimire. Amen. Bene data bavandimwe nshuti zacu, nezerewe Imana umutima wanjye ko yandinze namwe ikabarinda, tukaba tugejeje iki gihe tugihumeka umwuka w'abazima. Ni ukuri izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Amahoro y'Imana abe muri mwe, kandi Uwiteka turebe atwishimire. Umwanya nk'uyu ndaje kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ikiganiro tugiye kugirana gishingiye ku ijambo ry'Imana. Turaganira cyangwa se turavuga ku byerekeranye n'umuhamagaro duhamagarwa wo gukora umurimo w'Imana. Topiki tugiye kuganiraho, umuhamagaro w'Imana. Nyemerera untege yombi maze tuganire ku muhamagaro. Biraguha kubasha kumenya umuhamagaro wahamagawe uwo ari wo, biraguha kubasha gusobanukirwa uburyo ukoramo uwo murimo n'umuhamagaro uhagazemo uri gukoresha uwo ari wo. Bene data nshuti zacu, ubundi ubusanzwe imihamagaro iri ugutatu. Umuhamagaro wa mbere ni umuhamagaro umuntu ahamagarwa na mugenzi we. Urugero, hari igihe umuntu akureba kumva arakwikundiye, akaba yaguhamagarira kuza kumufasha umurimo runaka, kumufasha umurimo w'Imana asanzwe akora. Atari ko buriya uje ukaba nk'umujyanama mu by'itorero ry'Imana, ukaza ukaba umujyanama, ukaba umwunganizi. Mu by'ukuri byadufasha, kandi urabona ko biragukwiye, biranakubereye. Maze uyu mwene data nawe akaza yitabiriye uwo muhamagaro. Iyo ageze mu murimo akaza akawukora, wa mwanya yatorewe, wa mwanya yahamagariwemo gukora w'ubujyanama. Turi ku rugero rw'umuhamagaro wo guhamagarwa na mugenzi wawe. Iyo agezemo agahuriramo n'ibigeragezo bene se basanzwe bahuriramo nabyo, kuko burya nta murimo utabamo kugeragezwa cyangwa se Satani atarasiramo abantu. Kwihangana kuramunanira, aho kugira ngo abe igisubizo ahubwo abe ikibazo. Ntabwo abasha guca bugufi, usanga ahubwo hari n'abo nawe birangiye agize abagusha mu mutima.
wa murimo wuvamo bidatinze. Ku mpamvu ki? Ku mpamvu z'uko yinjiye mu muhamagaro utari uwe, yahamagawe na mugenzi we. Ntabwo abasha kwihanganira ibimugoye ahura nabyo nk'uwo murimo. Ntabwo abasha gukataza, ntarwana kigabo. Kwizera kwe kuba guke kandi nta ntsinzi ageraho. Umuhamagaro wa kabiri ngira ngo nawo tuvugeho, ni umuhamagaro umuntu yihamagara ku giti cye. Kwihamagara mu murimo runaka, kwihamagara mu murimo w'Imana. Ndatanga urugero, ndi mu itorero ry'Imana, nkabona nka korali iri kuririmba bari kuramya banahimbaza, rwose ukabona umuriro uraka, imbaraga n'amavuta z'igikundiro n'igitinyiro bitwikiriye iyo korali, bambaye ubwiza bw'Imana. Maze nanjye nkabireba nkavuga nti iriya korali nkumva ndayikunze, nkagira inyota yo kujya muri ya korali. Nkumva ko kujya muri ya korali kuri njye ni ishema. Nkumva ko kujya muri ya korali, kugenda nkaririmba muri ya korali, imirimo nzakoramo, uriya murimo ngiye kuzakoramo, rizaba ari ikuzo kuri njye n'icyubahiro. Nkagenderamo muri iyo korali numva nshaka ikuzo n'ishema n'icyubahiro. Nkihuruza maze nkinjira nkajya muri ya korali. Uko ndihamagaye ninjiyemo. Iyo ngeze muri korali nkahuriramo n'utugeragezo, utundi tubazo tugiye dukomeye abaririmbyi bagenda bahura natwo. Ibi nimbivuga nk'umuntu uba muri korali, we arabasha kubyumva vuba cyane, kuko niba hari abantu b'abakozi bageragezwa ku murimo bahura n'intambara, abantu bitwa abaririmbyi bakora umurimo wo kuramya no guhimbaza indirimbo zaririmbiwe Imana. Aba bantu barageragezwa cyane, Satani arabagerageza, bahuramo n'intambara nyinshi kandi baterwa amabuye y'amagambo agiye atandukanye. Icyo gihe rero iyo ngezemo ngewe nk'umuntu wihamagaye, nkahuriramo n'izo ntambara abandi baririmbyi basanzwe bahuramo nazo, ntabwo mbasha kwihangana, simbasha guca bugufi, ndetse no kwizera muri njye n'ibyiringiro biba bike. Ntabwo maramo igihe, ahubwo birangira mbereye bene data umuzigo wo guhora banyibazaho. Mpinduka umuzigo, nkababera nk'ikontineri yuzuye amakaro. Iriya kontineri biremereye. Kubera iki? Kubera ko nihamagaye mu murimo ntafitiye nk'umuhamagaro. Uyu muhamagaro wo kwihamagara ku giti cy'umuntu, urongera ukagira n'isano n'uriya muhamagaro twavuze haruguru wo guhamagarwa na mugenzi we. Aba bantu ntabwo babasha kwihanganira uyu murimo mu byo bahuriramo nabyo, kuko baramuvuga nawe akavuga. Ntabasha kurwana urugamba acecetse, ntago aba wa wundi wo guca bugufi. Nyemerera tujye ku muhamagaro wa gatatu, vugira ngo amen. Umuhamagaro wa gatatu ni umuhamagaro uturuka ku Mana, ari nawo ngira ngo mbabwireho. Uyu muhamagaro
ni umuhamagaro Imana iguhamagara. Uti Imana iguhamagara ite? Imana iraguhamagara nk'uko yahamagaye Samweli akayitaba imaze kumuhamagara inshuro zigeze muri 4 muri 5 igihe yararyamye asinziriye. Imana iraguhamagara ikagutoranyiriza kuyikorera. Ati mwana wanjye ndagushaka mu murimo wanjye runaka. Umuhamagaro uturutse ku Mana, iyo iwuguhamagariye mukajya mu murimo wayo ukayikorera, urugero iguhamagariye kuba umuvugabutumwa. Igihe iguhamagariye umurimo w'ubuvugabutumwa bwiza, iyo ugeze muri uwo murimo w'ubuvugabutumwa ugahuriramo n'intambara n'ibigeragezo runaka, ntabwo ucika intege, urihangana kandi uca bugufi, ukorera uwo murimo. Ukora wowe udashaka ikuzo, unawukora utawushakamo icyubahiro, ndetse unawukora udawushakamo ishema n'igitinyiro. Nta bwibone uba ufite ku muntu ufite uwo muhamagaro uturuka ku Mana. Ndakubwiza ukuri, ukora uwo murimo wumva muri wowe uvuga uti ndakora nk'umugenzi urimo uharanira gutaha mu rurembo rwera. Ukora uvuga uti ndo ndakora nzi neza ko Imana izangororera. Ntabwo ukora nk'umuntu ushaka ikuzo n'icyubahiro, kandi nta n'ubwibone, nta n'iki. Iyo uhuriyemo n'intambara z'ibigeragezo Satani akurasa imyambi igiye itandukanye, uyu muntu uhamagawe n'Imana agira kwizera muri we. Kuko burya bene data, bavandimwe, inshuti zacu, nagira ngo nkubwire cyangwa se nongere nkwibutse ko intsinzi iva mu kwihangana. Kwihangana kuturuka mu kwizera. Kwizera kubyarwa n'ijwi ry'umutimanama wawe. Icyo gihe rero muri wowe, kuko ufite ijwi ry'umutimanama wawe kandi ryowe na Mwuka Wera, biguha kugira kwizera. Kwa kwizera kwawe kukaguha imbaraga zo kubasha kwihangana uvuga uti ibi bizarangira. Kwa kwihangana kwawe bikakuviramo kurangira utsinze rwa rugamba rw'amagambo Imana ikuneshereje, kandi ukagera ku ntsinzi. Umuntu wahamagawe n'Imana ku murimo runaka arangwa no kwihangana, kandi ahorana umutima wo guca bugufi, akagira n'umwuka w'ubugwaneza. Ntabwo yishyira hejuru cyangwa se ngo yikakaze ukuntu. Ahorana urukundo, ubumwe no gushyira hamwe. Ntabwo akorera Imana, akora umurimo ari nk'amarushanwa cyangwa se ngo ashimwe, ngo azamurwe mu myanya y'ibyubahiro runaka. Oya, uwahamagawe n'Imana, abamurwanya iyo bamuhagurukiye bamurwanya ukuntu, bageraho bakaba aribo baruha bagacika intege, ugasanga bageze aho bavuga ko uriya muntu ngo ari umuhamagaro akoresha waturutse ku Mana, ati mumureke ashyigikiwe n'ihoraho. Umuhamagaro uturuka ku Mana, nyirawo awuhoranamo intsinzi, awuhoranamo kwihangana, awuhoranamo guca bugufi, ndetse no kwera imbuto zikwiriye abihannye. Iyo ari ahantu arimo asenga, iteka ahora ari uwo kwifuzwa. Usanga abantu benshi bifuza gusengana nawe, bifuza kuganira nawe, bamugirira inyota cyane, kuko hari ibimurimo abandi badafite. Hari imbuto bamubonaho, hari imbuto bamusoromaho nziza kandi zidasharira. Hari umutima w'imbabazi muri we bamubonamo.
none se mwene data ngo urasenga ariko gusenga kwawe kutagira imbabazi muri wowe, uko gusenga ubwo kuba kuzuye? Ngo urakora umurimo ariko umutima w'imbabazi ntawo, ubugome ni bwose. Urasenga ariko imbuto zikwiriye abakijijwe, zikwiriye abihannye ntazo wera, zikwiriye abakiriye agakiza ntazo. Imbuto zikwiriye zigendanye n'uwo murimo ukora w'uburirimbyi, n'uwo murimo ukora ngo wahamagariwemwo w'ubuvugabutumwa ntazo. Kandi ngo uri mutumishi wa Mungu, kandi ngo warahamagawe ngo uri mu murimo. Umuhamagaro ukoresha muri no minsi ni umuhamagaro nyabaki. Fata umwanya wongere witekerezaho maze wisuzume urebe. Ibi ndabikubwira nka mugenzi wawe musangiye urugendo rugana ubwami bw'Imana. Mwene data, hindukira wongere utekereze ku muhamagaro wahamagawe, urebe mu murimo ukora ufitemo umuhamagaro ki? Umuhamagaro wawe waturutse ku Mana cyangwa waturutse ku bantu, cyangwa waturutse ku giti cyawe? Ese koko urasenga? Nibyo, gusenga n'umurimo ukora w'Imana. Ese mwene data, imbuto werera abatakuzi cyangwa se abakuzi zikwiriye zigendanye n'uwo murimo wahamagariwe ukora? Erega kwera imbuto ntabwo ari ku munsi wo kujya ku murimo w'Imana gusa. Ku munsi wo kujya ku murimo w'Imana iyo bigeze, wegura ibitabo, ugatwaza Imana ibitabo, mu by'ukuri ukagira akarimi keza. Yewe n'umuntu yagukandagiraho agatambuka ntuvuge, ariko renga gato kuri wa munsi w'iteraniro, ku yindi minsi isanzwe uri mu kazi gasanzwe, aka kazi dukora ko gutanga ibya Kayizari. Aho ngaho ni ijambo rikomeye, usanga wabaye intare. Kwera imbuto zikwiriye abihannye birakwiye igihe cyose. Umutima w'imbabazi ku muntu usenga ni itegeko, ni ihame. Mwene data, twaganiraga ku muhamagaro kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza iyo mihamagaro itatu iyo ariyo, ariko uw'ingenzi muri wo uruta iyindi ni uwo muhamagaro wo guhamagarwa n'Imana. Ni umuhamagaro uturuka ku Mana ukwerekeza mu murimo wayo runaka. Twibukiranyaga ku muhamagaro kugira ngo tubashe kumenya no gusobanukirwa umuhamagaro uwo ari wo dukoresha mu murimo w'Imana. Ahasigaye mwene data, amahoro y'Imana bane nawe, kandi Uwiteka akomeza kurebe, akwishimire, akongerera imbaraga mu rugendo ukomere, kandi akube bugufi, ajya ahora kuneshereza ibikurwanya n'ibiguhagurukiye. Impore, komera mu rugendo, abera tuzataha mu rurembo rwera. Amen. Amen. Bene data, bavandimwe, nshuti zacu, ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Yesu ashimwe. Amahoro y'Imana abane namwe. Umwanya nk'uyu nezerewe Imana mutima wanjye ko yandinze namwe ikabarinda, tukaba tugejeje iki gihe tugihumeka umwuka w'abazima. Bavandimwe, nshuti zanjye, bene data, si uko buriya ibiduhigira ubugingo n'umubiri byabuze. Umwanzi w'umuntu ntabwo aba kure, umwanzi wacu ntabwo aba ari kure.
birahari ibihora bitugera amajanja ndetse n'intwaro runaka zatugirira nabi zikatubabariza umubiri, biraboneka. Imana ikabiturinda, ikatubera ubwugamo, ikaturwanirira uko bwije n'uko bukeye. Kuba rero ngihumeka umwuka w'abazima, nawe ugihumeka umwuka w'abazima, mu by'ukuri ntabwo ari imbaraga z'amaboko yawe cyangwa se ubumenyi n'ubwenge buhanitse ufite muri wowe. Niba ariko wabyibwira, ntekereza ko mu by'ukuri aho ngaho waba wibeshye cyane, ahubwo ni urukundo rw'Imana n'imbabazi zayo idahwema kutugira uko bwije n'uko bukeye. Nyemerera rero twese hamwe tuvuge tuti Imana ishimwe kandi izina ryayo rihabwe icyubahiro. Njye mwumva nitwa Bizimungu Jean Claude. Umwanya nk'uyu rero mbazaniye ijambo rivuga ngo korali inkingi y'urukundo yasuye korali ubumwe bw'amahoro. Topiki tugiye kuganiraho, korali inkingi y'urukundo yasuye korali ubumwe bw'amahoro mu mudugudu runaka. Birumvikana ko ari umwanya twinjiyemo wo guhugurana ku ruhande rw'abantu bahamagariwe umurimo w'uburirimbyi wo gukorera Imana mu buryo bwa korali, mu buryo bwo kuririmbira Imana, haba mu buryo bwa korali cyangwa ku ruhande rwo ku giti cye, niko nabivuga. Ubu butumwa mu by'ukuri ni ubwa buri wese, ariko cyane cyane by'umwihariko uyu muntu ukora umurimo w'Imana wo muri korali. Urugero ngo nkanjye, njyewe ukumva ngo njye ndirimba muri korali yitwa runaka, runaka aririmba muri korali runaka nawe. Ubwo rero ubutumwa mu by'ukuri ni ubwabo mu buryo bwimbitse. Mwese munyemerere munkurikire, munyemerere mumbe hafi maze mu ntege yombi tugendane. Nikaze kuri mwese. Bene data, bavandimwe dusangiye umurimo twahamagariwe w'uburirimbyi, birakwiye ko uyu murimo tuwukorana urukundo no gushyira hamwe, twirinze kugira ishyari. Turusheho kugirana urukundo kandi twirinde kugirana amashyari ukuntu. Iyi korali inkingi y'urukundo, indirimbo iri kuririmba, yasuye iyi korali ubumwe bw'amahoro, yitwa ngo ingobyi y'amahoro, ihekwamwo umugenzi uri mu rugendo rugana mu ijuru wananiwe, akabasha gusubizwamwo imbaraga
maze agakomeza urugendo. Bene data, umurimo wose werekejeho amaboko ujye uwukora unezerewe kandi uwishimiye unawukunze. Nifuje kubaho ubuhamyaho akanya gato. Umunsi umwe naje guhaguruka nerekera ku murimo w'Imana, sura umudugudu umwe hari ku cyumweru, maze njya gukorayo umurimo w'ivugabutumwa mu buryo bwo guhimbaza Imana, mu buryo bwo kuririmba. Ngezeyo k'uwo mudugudu, kubw'amahirwe, kubw'umugisha, mpasanga indi korari yahasohokeye yaje gusura bene se k'uwo mudugudu, yahageze mu buryo bwo kuza gukora umurimo. Bararirimbye amasaha ya mbere ya saa sita, bararirimba bakora umurimo. Noneho iteraniro ribaye nk'aho risubitswe, habaho ko ya korari yakirwa. Rero bagiye kwakira abashyitsi, byabaye ngombwa ko nanjye njyana na ya korari y'abashyitsi ahantu igiye kwakirwa. Najyanye nabo maze turasangira. Mu by'ukuri uko twakiriwe byaranshimishije kandi byaranambabaje. Wakibaza uti wababajwe n'iki kandi ko wari wakiriwe? Twebwe abashyitsi twari k'uwo mudugudu, ndi kumwe n'iyo korari yasohokeye, hari ibyo nitegereje mbona bitambereye byiza, kandi njye ku bwanjye ku mutima byambabaje. Abasangwa ba nyir'urugo nta n'umwe wigeze ubonekamwo muri ya korari isanzwe k'uwo mudugudu, wigeze utera intambwe ngo aze yicarane n'abaririmbyi bagenzi be babasuye ngo basangire. Ni ukuvuga ngo abaririmbyi b'abasangwa ntago bigeze baza ngo basangire n'abaririmbyi bakiriwe b'abashyitsi, barabitaje. Ikindi noneho nanitegereje abazanaga ifunguro ku meza, wabonaga ko bamwe muri bo mu maso badakeye, ntabwo bari bishimye. Yego si bose, ariko bamwe muri bo wabonaga mu maso yabo batishimye, bafite ijisho ribi. Kandi mu by'ukuri bene data, ijambo ry'Imana riratubwira ngo ntukarye ibyo kurya by'ufite ijisho ribi. Ako kantu narakabonye mbona ntabwo ari keza, niko nabivuga muri ubwo buryo. Kwakirwa ku meza byararangiye, tuza kujya ku murimo. Dusubira ku murimo, hari konseri nyuma ya saa sita, tujya gukora umurimo. Korari inkingi y'urukundo yararirimbye rwose pe. Iteraniro ry'abantu bari aho barafashwa, baruzuzwa. Abakizwa barakizwa, bakira agakiza. Umwuka wera ataha mu mitima ya benshi bari aho. Abari bafite indwara z'umutwe ruhande rumwe n'indwara z'imitsi barakize, ndetse ababyeyi batwite bari mu bitaro kwa muganga
bari babuze ibise, bahise babona ibise, bamwe muri bo barabyara kubwa ya korari yari iri kuririmbira kuri wa mudugudu. Imbaraga zaturukaga muri korari zaragiye zikora umurimo hirya no hino mu gihugu. Noneho mu masaha ya nyuma igihe korari hawe indirimbo za nyuma, murabizi ko iyo habaye konseri igiterane habaho korari iri kuririmba hari ukuntu bayama indirimbo za nyuma. Iyi korari inkingi y'urukundo niyo yakomeje guhabwa umwanya cyane, birumvikana kuko bari abashyitsi, nibo bagombaga guhabwa umwanya muremure. Abasangwa bo tuba dusanzwe tubazi bo nta kibazo, n'ejo baba bakora umurimo tukabumva kuko bo turahorana, ariko bariya tuba dufite amatsiko y'agaseke baba badupfunyikiye. Bakoze umurimo rero muri za ndirimbo za nyuma, murabizi ukuntu bijya bigenda bene data. Korari isanzwe ntabwo bigeze bahaguruka ngo baze bafatikanyirize hamwe na ya korari y'abashyitsi. Inkingi y'urukundo iri kuririmba, ubumwe bw'amahoro ntabwo bwahagurutse ngo buze buririmbire hamwe nabo, ariko bitavuze ko imitima ya benshi itahindutse kandi igafashwa. Bene data bavandimwe, ngeze ku musozo, munyemerere nshukiza, ibi mbivugiye iki? Mbivugiye ko bikwiriye ko ku muntu nkawe wahawe impano y'uburirimbyi yo gukora umurimo w'Imana, igihe ubonye bene so baje gukora umurimo, cya gihe cyo kwakira abashyitsi, begere musangire, ubahe ubabwira ati muryoherwe, bon appétit, ubishimiye, ubakirana urukundo, ndetse ufite n'umwuka w'ubugwaneza mu maso, utarakaye, utagaragaza isura y'uburibwe. Ntabwo ari byiza kandi ntabwo ari byo. Musangire muri kumwe. Igihe korari iri kuririmba mu ndirimbo za nyuma zisoza, biremewe ko namwe mwahaguruka mukajya gufatikanyiriza hamwe nabo. Burya umuririmbyi uririmba muri korari 70% ntabwo yananirwa kuririmbana n'indi korari kandi bakagendera mu murya umwe wa gitari. Ritime y'iyindi korari yagendana nayo kandi bakaririmbana bigashoboka. Iyo korari ifatikanyije hamwe na ngenzi yayo, bagahuza amaboko, bagafatana mu buryo bw'urunana, burya birushaho kuba byiza. Ni izindi mbaraga bamuhurije hamwe, kandi Satani mubasha kumusenya mu buryo bufatikamo. Noneho arareba akabona mushyize hamwe kandi murakundanye. Icyo gikorwa mukoze mwako kanya gitanga umusaruro mwinshi kandi ukomeye, ufitiye umumaro abantu bari aho ngaho. Bene data bavandimwe, kubana kwabo kwiza barahugurana ngo be kugwa mu cyaha. Twari ku ijambo rivuga ngo korari inkingi y'urukundo yasuye korari ubumwe bw'amahoro. Mukomere kandi mwihangane, turirimbane ubugwaneza kandi dukiranuka, dufite urukundo, twirinda kugirirana amashyari kuko ishyari si ryiza.
amahoro y'Imana abane nawe, ibisigaye Umwuka Wera akomeze abikuyoboremwo, hamwe no gusenga Imana no kuyoborwa n'ijambo ryayo. Nzi neza ko hari ibyo Umwuka w'Imana azakugezaho kandi azagusobanurira. Kugirirwa neza n'Imana n'urukundo rwayo bihorane nawe ibihe byose mwene data. Amen. Muvandimwe wanjye, icyo nakubwira cyo nuko burya ngo akanwa k'umusaza ngo karanuka, ibikavamo biranuka. Ariko se koko niko biri? Kandi nanone ngo umutima w'imfubyi watanze kumera imvi umutwe w'umusaza. Inshuti yanjye, nabonye mu iyi si ko umuntu aracumura, umuntu arakosa, akikosora bigashoboka. Ariko hari ikosa nabonye mu buzima ridakosoreka. Uti ni irihe? Gushaka nabi njye nabonye ari ikosa umuntu atakosora ngo rikosoreke. Niyo ugerageje kuvuga ngo ugiye gukosora, ukirukana uwo mwashakanye mugatandukana, ngo uzanye undi, noneho hari uzana ukabona bihumiye kumira ari kurushaho. Bikaba nka wa mugani numva ngo bajya baca ngo wirukana ngo uhekenye igufa ngo ukazana ngo uri birabunguri. Nshuti yanjye, muvandimwe, amakosa yose arakosoreka, ariko ikosa ryo gushaka nabi ntabwo rikosoreka. Bishatse kuvuga iki? Itonde mu gitekerezo cyawe, shishoza kandi reba kure. Reka kuyoborwa n'umubiri ngo wirukanswe n'umubiri. Fata igihe cyo gusenga, ubwire Imana igira ikikwereka, Imana iguhitiremo. Kandi wirinde kwirwanirira, ureke Imana igucira inzira, ureke kwicira inzira. Ureke gushaka kurya inkono itari yashya, kurya ibyo kurya bitari byashya. Hari igihe kizagera bigatungana. Rubyiruko, mu nteze yombi namwe, ndabibutsa ko burya intambwe y'imyubakire y'umwana w'umusore 50% igaragaza intambuko ya se, 60% imyubakire y'urugo y'umwana w'umukobwa igaragaza mama w'umubyara. Aha sinajya muri detaye ndende ngo ngire icyo bivugaho mu buryo bwimbitse. Gusa uko umwana w'umusore yitwaye mu by'imyubakire akunze kubirahura kuri se. Ariko nanone aha uhitondemo, hari igihe umubyeyi abyara umwana akamurera agakura, yewe akanamushyigikira, akamuha na fondasiyo. Umubyeyi aramubereye umubyeyi mwiza, ntabwo atagize. Ariko umwana yamara gukura, kubera ibigare byo hanze agenderamwo, ibintu by'amagurupe iki, akagenda agafata indi mico itari myiza. Mu mibyirukire ya wa mwana mu by'urugo, akabyirukana ibintu bidasanzwe atigeze abona kuri se. Ibyo rwose birashoboka.
ni kimwe n'uko kandi no ku mwana w'umukobwa nawe birashoboka, ugasanga umubyeyi ararengana, umwana aratukisha ababyeyi be ngo niko ngo bamureze ngo bafite aho babikura. Nshuti yanjye, burya baravuga ngo umubyeyi acumura yicaye, ababyeyi bararengana. Kandi rubyiruko, ejo nubona mugenzi wawe wubatse urugo mwarubakiye igihe kimwe, urwe rukaba rubi urwawe rukaba rwiza, ntuzamuseke. Umuntu wese yubaka urugo agira ngo urugo rwe rube rwiza, rujya kuba rubi nta kuburyo aba atagize, nawe ntabwo biba bimushimishije. Ngo ntawanga ibyiza ahubwo arabibura. Bene data bavandimwe, nshuti zacu, munyemerere nshukiriza hangere ku musozo. Agataha ariko nagera ku musozo mbabwira ko burya amagambo meza arubaka, amagambo mabi arasenya. Umudugudu iyo ufite ingo zigeze muri 40 zose ari mbi, icyo gihe abana bavuka muri urwo rugo bakura nabi. Abenshi muri bo ntabwo biga, kwiga biba ikibazo. Kwiga birabananira kuko ingo z'ababyeyi babo ziba zirimo amakimbirane adashira, bigatuma umwana akuza igihagararo ariko adakura mu mutwe, no mu ishuri ntabwo abasha gukurikirana neza, cyangwa se aha n'igihe agwingira mu buryo bwo mu mutwe no ku buryo bw'umubiri, aho inyuma dusanzwe tureba tukabona. Si ibyo gusa, uyu mwana uvuka mu rugo rubi, wumva ingaruka zo kugira urugo rubi, akurana urukundo ruke mubo yonse ibere rimwe nabo, mubo akurikirana nabo mu mugongo, agira urukundo ruke muri bo, kandi imbabazi muri we ziba nke. Si aho gusa, no muri sosiyete ntabwo akunda abantu, kubera ko yonse ababyeyi be rwa rugo rubi rwamwonkeje ibere ritari ryiza. Nimvuga ibere ntiwumve ngo ni ry'umugore, nawe mugabo hari ibere ry'urukundo mu bana ugomba kubatamika ufite. Niba ingo 30-40 zibaye mbi mu mudugudu, igihugu cyawe urumva kiri kugana he? Abo bana nibo gihugu cy'ejo hazaza. Abo bana bavuka muri urwo rugo rubi, iyo baza kugira amahirwe bakavuka mu rugo rwiza, ahari bari kwiga bagakataza, ejo ugasanga nibo bavuyemo minisita runaka, avuyemo guverineri runaka, niwe uvuyemo depite runaka, niwe uvuyemo gitifu runaka, umukuru w'umudugudu runaka, niwe uvuyemo afande runaka. Icyo gihe bikorohera igihugu mu buryo bwo kuzamura urubyiruko no kwiteza imbere igihugu muri rusange, ibikorwa remezo by'igihugu bikarushaho kwaguka kubwa y'amaboko y'abana bato ababyeyi babo bagiye basigasira, maze bakayahuriza hamwe bagafasha ababyeyi bakuru b'igihugu kurera hamwe. Twirinde kubwira abana bacu cyangwa se abo tubereye ba nyirasenge, abo tubereye ba se wabo, amagambo atari meza, ngo igisekuru uvukamo ntabwo ari cyiza, ngo ntacyo kizakugezaho, ngo haba imyuka mibi. Imyumvire nk'iyo tuyireke. Ibyo ni ibintu by'amateka ashaje
bikomeza kugenda ugarurira umwana akagenda bikurana, ugasanga bihora bimutera turoma cyangwa se stress itari nziza. Bene data bavandimwe, ijambo ry'Imana riratubwira ngo twiyambure igomwa, uburiganya, ishyari no gusebanya kose, tumere nk'impinja zivutse vuba, twifuza amata y'umwuka adafunguye, aturere, adukuze, atugeze ku gakiza. Petero wa mbere, nimba atari wa kabiri, ntabwo mpibuka neza, ni Petero wa mbere ibice 2, umurongo wa mbere kugeza ku wa 2. Kandi mureke tuyoborwe n'umwuka, kuko nituyoborwa n'umwuka ntabwo tuzaba tugitwarwa n'amategeko ya kamere, kuko ibyo umwuka ashaka gukora sibyo kamere yo irarikira. Twirinde kugira ubunebwe mu gusenga, kuko iyo ugira ubunebwe mu gusenga uba uri kwitakariza kuba umwizerwa imbere y'Imana. Dukunde gusenga. Iyo usenze Imana ikuba hafi. Ibuka, sengera urugo rwawe, ba maso. Nshuti yanjye, menya inshuti zawe ubana nazo. Inshuti nyinshi zisenya urugo. Ushobora gusenyerwa urugo rwawe n'abo wita ngo ni inshuti zawe. Ushobora gusenyerwa urugo rwawe n'ibyo bintu byitwa imyuka mibi ya karande yo mu gisekuru. Ariko hagati aho nkwibutsa ko amaraso ya Yesu ku musaraba yoza ibyaha. Mu ijuru hari Imana ifite imbaraga ibasha gukubita imbaraga z'imyuka mibi y'igisekuru ya karande, igahera ikuzimu, igahera mu bituro. Yesu ni muzima, aracyariho. Yesu aracyariho. Biganza bigaba amahoro aracyariho. Urupfu ntago rwamuheranye, ni ukuri aracyariho. Nshuti yanjye, mwene data, reka nsozereza aha. Ahasigaye amahoro y'Imana abane nawe. Nkwifurije kugira urugo rwiza. Mwami Imana yuruka abane nawe mu rugo rwawe, akugenderere, akubakire, akongerera ubwenge, akwagure mu bwenge bwo kumenya kubaka urugo, aguye kugira urukundo, wongere ukunde uwo washakanye nawe, kandi ugire kwizera, mwizerane, maze mujye mujya inama kandi mushyire hamwe. Abashyize hamwe Imana irabasanga. Muvandimwe, reka nsozereze kwa aka gahimbano k'umwuka gato kakunezeze. Aracyariho Yesu, aracyariho, aracyariho Yesu, aracyariho. Urupfu ntirwamuheranye, aracyariho. Biganza bigaba amahoro, aracyariho. Aracyariho Yesu, aracyariho, aracyariho umwami, aracyariho. Urupfu ntirwamuheranye, aracyariho. Biganza bigaba amahoro, biganza bigaba amahoro aracyariho. Biganza bigaba amahoro aracyariho. Biganza bigaba amahoro aracyariho. Biganza bigaba amahoro aracyariho. Ineza y'Imana ibane namwe bavandimwe. Imana ibaha umugisha kandi Uwiteka bishimire. Aheza ni mu ijuru. Amen. Amahoro y'Umwami wacu Yesu Kristo ahorane nawe. Uwiteka akwishimire. Nifuje kubaganirizaho ubutumwa bwiza bushingiye ku ijambo ry'Imana bwanditse mu iki gitabo cyitwa Nawe Imana Iragushaka, umugabane wa mbere. Iki gitabo cyitwa Nawe Imana Iragushaka ni njye wacyanditse.
nyandika kuva mu mwaka wa 2004 kugeza mu mwaka wa 2009. Ni igitabo gishingiye ku ijambo ry'Imana kandi kiyobora umukristo watangiye urugendo rugana mu bwami bw'Imana, ndetse nushaka gutangira urwo rugendo kiramuyobora, kiramufasha. Kirimo ubutumwa, kirimo amandiko, inzandiko, message zigiye zitandukanye zayobora kandi ziyobora umuntu kugeza igihe amenya inzira y'ukuri. Bene data bavandimwe, rero ubu tugeze ku mwanya w'igice cya gatatu cy'iki gitabo, kuko iki gitabo kigizwe n'ibice bitatu. Tukaba tugeze ku gice cya gatatu rero cy'iki gitabo cy'ibyahishuwe byo mu minsi y'imperuka. Nagiriwe ubuntu, nanjye Imana irangenderera, maze igira ibyo imbwira byerekeranye n'ibizaba by'igihe kizaza. Kuko ibi nanditse ntabwo ari njye wabyitekereje gusa ngo mbyandike gutyo, ahubwo Umwuka Wera yarantekerereje, aramfasha ati andika ibi. Iyo kabyara akagira abana n'inka, yampaye ibyo kwandika by'igihe duhagazemo n'iby'igihe kizaza. Nkaba ari byo ngira ngo mbabwire ku byerekeranye rero n'ibyo nahishuriwe byo mu minsi y'imperuka by'igihe kizaza. Munyemerere muntege yombi maze tugendane bene data. Mu by'ukuri Satani, umwanzi w'isi n'ijuru, ntabwo akunze itorero ry'Imana, nta nubwo yishimiye abana b'Imana. Uko bwije n'uko bukeye araturwanya kandi aturasaho imyambi igiye itandukanye. Usibye ko ntacyo azatwara itorero ry'Imana, kubera ko itorero ry'Imana rirarinzwe. Itorero ry'Imana, amaraso ya Kristo araritwikiriye, naho ikuzimu ingabo z'ikuzimu zazamuka, ntabwo zanyeganyeza itorero ry'Imana. Umunsi umwe rero ndyamye nsinziriye, nagiriwe ubuntu, Umwuka Wera arangenderera. Ubwo wari nk'umunsi wa gatatu ugiye kurangira, ari gahunda nihaye yo gusenga niyiriza ubusa. Mu iryo joro ry'umunsi wa gatatu nibwo nagenderewe na Mwuka Wera, maze Imana igira ibyo impishurira, igira iby'inyereka. Bivuze ngo mfite amayerekwa. Ayo mayerekwa nagize y'ibizaba mu minsi y'imperuka cyangwa se mu gihe kizaza, nibyo tugezeho ubu. Message ubu zigiye gukurikiraho ni izigendanye n'ibyo mu minsi y'imperuka. Nyemerera umbe hafi rero, ntuzajye kure ngo unyitaze. Ntekereza ko
Haleluya. Uwiteka kwishimire kandi umwuka wera akube hafi maze agusobanurire kandi abashe kukumvisha ibyo utaruzi n'ibyo utajyaga wumva. Nuko ndyamye umwuka wera ngendereye mbona Satani afite imigambi mibi n'intekerezo mbi ku bakozi b'Imana. Burya Satani nawe afite abakozi, nta mukoresha utagira abakozi. Satani ku bakozi be rero afite ntabwo abafite kure, abafite mu iyi si turimo. Kandi abo bakozi ba Satani tubana nabo, dukorana nabo, tugendana nabo. Ibyo ubimenye neza. Dukorana nabo, dusangirana nabo ku meza imwe, tugendana nabo mu mamodoka, ingendo za hato na hato tuba turi kumwe nabo. Mwene data, icyo usabwa ni ukuba maso no kumenya kwirinda, kitwararika. Nuko Satani njye kumva mbone numve abwira abakozi be ngo mugende mubwire, mugende munanize aba bitwa ngo ni abasenga, mubananize kandi mubahindure intekerezo zabo. Aba bantu basengaga biyiriza ubusa, mubaca intege. Uwasengaga iminsi 3, iyo ni imigambi mibi Satani afitiye abakozi b'Imana basenga biyiriza ubusa n'abakorera Imana muri rusange. Turi ku ijambo rivuga ngo imigambi y'umwanzi, ati abasengaga iminsi 3 mubateze gusenga 2. Uwasengaga 2 mumuhe gusenga 1 n'igice. Uwasengaga 1 n'igice mumuhe gusenga 1. Uwasengaga 1 mumukurireho asigare asenga igice cy'umunsi. Uwasengaga igice cy'umunsi mumuhe gusenga ku munwa gusa, kuvuga ku munwa gusa, ariko gusenga yiriza ubusa muri we bimuvemo, agenda ahinduke nk'igikatsi. Uburyo bazaguca intege mu gusenga wiyiriza ubusa nta kundi, dore ni ukugenda bakugerageresha ibigeragezo bigiye bitandukanye, bagutegera kunda. Kandi abakozi ba Satani bakagenda bagutegera kunda, bagutegera no ku bindi bintu bigiye bitandukanye bituma ugenda unamuka ugacika intege mu buryo bwo gusenga. Aho ngo tuzaba tubashoboye. Satani cyane cyane ikimuca intege kandi kinamuvuna muri gahunda ze ni ku bantu basenga biyiriza ubusa, basengera umurimo w'Imana, baririra itorero ry'Imana. Aba bantu bazengereje Satani n'abakozi be. Gusenga wiyiriza ubusa byongerera imbaraga itorero, bikongera amavuta itorero, bikabera umuriro utwika Satani n'abakozi be. Mwene data muvandimwe, wowe wicika intege mu gusenga ukimara kumva ubutumwa, ahubwo rushaho egera Imana nayo irakwegera. Umwanzi Satani ntacyo azagutwara, kuko
uwo twakurikiye ni umunyembaraga. Komera, shikama, ntacyo uzaba. Imana izaguhemba kubw'umurimo ukora wo gusengera itorero ryayo n'abagaragu b'Imana muri rusange. Satani ntaguca intege kandi ntagusubiza inyuma. Uwiteka ari mu ruhande rwawe ibihe byose. Amen.